Ni ingabo zari zimaze iminsi ku rugamba aho zari zihanganye n'umwanzi zikaza kumurusha imbaraga zikamunesha. Kuri ubu ngubu bakaba bari bahuriye hamwe bari gufata ifunguro kandi ubona ko baryishimiye. Aka ni akanyama, ni imboneka rimwe, ni akaboga. Ngira ngo namwe kugenda mubyibonera neza ko atari akaboga gusa, ahubwo n'umuceri umeze neza, wa wundi twavuga ko ari wa wundi uturuka muri cya gihugu nari ngiye kubamamariza bataranyishyuye. Ubwo nibanyishyura nibwo ndajya ngenda mvuga ibyabo. Gusa reka twigarukire kuri uyu mumotari waje gutungurana akaza kwinjirana abangaba muri iki kigo. Byagenze ubundi uyu mumotari yaraturutse cyane ko yarapakiye ibintu twavuga ko hari nk'inzu yose yarapakiye kuri moto. Ahangaha ni hehe? Byose ndaje mbikugezeho. Urabizi ko mba narabigusezeranyije ko ahantu nk'aha ntashobora kuhabura habe na gato. Njye ntabwo ndi wa munyamakuru wicara muri studio ngo ibintu bigende uko mwebwe mushobora kuba mutabishaka. Njyewe njyatere nkagenda ndeba aho byabereye nkaza mbibagezaho. Bityo rero nkundira aya makuru tuyabanemo byose nze kubikugezaho, usobanukirwe neza ibyo uyu mumotari yakoze ndetse n'uburyo baje kumufatamo, ugende unasobanukirwa neza n'ahangaha ahariho. Reka nizere ko rero uneze amatwi ugiye gukomeza ukabana nanjye tukaza kugerana ku musozo w'iyi nkuru byose nabikugejejeho. Ariko kandi reka mbwire na wa wundi ukigera kuri iyi miyoboro wa YouTube channel rwo bwa mbere gukora subscribe cyangwa se abone, ariko kandi agenda akoza kuri kara kantu k'inzogera kugira ngo nawe ajye agenda yakira notification buri ko twaprodinze inkuru cyangwa se buri ko dushyizeho inkuru. Komeza ubone nanjye uri kumva kuri izi mikoro. Nkaba nitwa Sharire OG, umuhungu w'Imana. Yes, nanjye mbikubwira ko ari abagabo cyangwa se ingabo. Reka mvuge ingabo ariko kandi ni n'abagabo, nubwo twagiye tubonamo n'abakiri urubyiruko, ariko ahanini twagiye tubonamo n'abajenerali ubona ko bafite imiryango igiye itandukanye. Iyo mvuze umuryango ubwo ni ukuba uri umugabo kandi waranashatse umugore. Birashoboka ko washaka umugore mukanabyara cyangwa se igihe Imana itarabyemera mukaba mugitegereje, ariko navuga ko aho ngaho nyine twavuga ko uri nka wa muntu uba ugifite umuryango. Ariko iyo ukiri umusore si uko mba ntavuze ko ufite aho uturuka nawe uba ufite umuryango, ariko byumvikana neza iyo uri umuntu washatse wamaje kugira inshingano zawe wowe ku giti cyawe zikureba, utakiri wa wundi ukibarizwa hahandi ku babyeyi. Ubwo reka nizere ko rero wahise umenya ko ngarutse muri aya makuru ngende nkubwira iby'uyu mumotari, ibyo yaje gukorera ahangaha ndetse n'ibyo nawe bamukoreye byose ugenda ubigezwaho nanjye umuhungu w'Imana. Nizere ko wese umenya ko nagarutse muri aya makuru. Ni amakuru abagezweho, ni amakuru abacukumbuye kandi ni n'amakuru abadasanzwe. Ibyo ntabwo nabura kubivuga. Nongere mbwire wa wundi ukigera kuri iyi miyoboro wa YouTube channel aribwo bwa mbere gukora subscribe cyangwa se abone, ariko kandi nagende adakoze kuri kara kantu k'inzogera kugira ngo tujye turushaho kubana muri aya makuru tugutegurira buri uko bwije n'uko bukeye. Murabizi ko gahunda uko ibiteye kuri uyu miyoboro wa YouTube channel nta gutinda mu makoni nta no gutinda mu magambo. Gahunda ni ukurasa ku ntego cyangwa se ku ngingo nk'uko mukunze kubinsaba. Bityo rero reka ntangire nisuriza mwebwe muneze amatwi, abaneze amatwi bari mu ntara y'Amajyaruguru nabasuhuje, namwe muneze amatwi muri mu ntara y'Amajyepfo. Reka nizere ko tugiye kubana muri aya makuru mumeze neza. Mwebwe muri mu ntara y'Iburasirazuba iburengera bwaryo, by'umwihariko namwe mutuye muri umujyi wa Kigali, ubwo ndi kuvuga mwe duhorana. Reka nizere ko mwese ibintu ari amahoro. Ntabwo nakwirengagiza abadiaspora, hari abatuye ku mugabane wa Afurika, abatuye ku mugabane w'i Burayi, mwese nabahaye ikaze muri aya makuru yo kuri uyu munsi. Reka nizere ko abatuye hariya ku mugabane w'i Burayi, by'umwihariko United States, ubwo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mwese nabasuhuje. No hakurya Canada mwese mwiyumvemo ikaze, no kuri uyu mugabane wa Afurika mwese ndacyabasuhuza, kandi nkomeza no kubibutsa ko ishakiro ry'amakuru yizewe nk'aya ngaya nta handi uzigera uyakura usibye kuri uyu miyoboro wa YouTube channel ni Sharire OG TV. Nanjye ukagera unyumva kuri izi mikoro buri uko bwije nuko bukeye. Ongera volume hataza kugira ijambo na rimwe rigucika, kuko iyi nkuru ni ingenzi. Ariko kandi nanihanganishe kuri bamwe muba mwagize ibyago cyangwa se mwabuza abanyu, mwihangane kandi mukomere. Imana iri kumwe namwe kandi bizi impamvu y'ibyo byose. Ariko kandi nawe unteze amatwi urwaye, humura
humura niba uyu munsi ubona byanze, tekereza neza uvuga uti nubwo byanze ariko hari Imana ishobora byose. Ujya wizera kandi ujya unacishamo usenge wa muntu we, kuko Imana murabizi ko ifasha uwifashije. Nta kindi bigusaba usibye gutera iyo ntambwe imwe ikaguterera za zindi 99. Bityo rero ubwo reka nizere ko mwese tugiye kubona muri aya makuru tuziranye. Ikaze, aka niko kanya. Nyuma yo kumara igihe kinini bahanganye n'umwanzi, aho n'ubundi ibingibi byagaragaraga ko abangaba bashobora kuba bamwe muri aba bagabo cyangwa se bamwe muri aba basirikare bahatakariza ubuzima ku rugamba, byatumye bishimira intsinzi yabo, kuko hafi ya bose uko bagiye ni nako bagarutse. Ubwo ni kuvuga ubutumwa bw'amahoro bari baroherejwemo, aho n'ubundi hariya ngo isasu ryavuzaga ubuhuha, aho imbunda nini n'intoya byaba ari ururufaya, ndetse ukabona ko ubuzima bwabo buri mu kaga, ariko kubera ko abangaba bari barahawe imyitozo idasanzwe baramunesheje. Ubwo ni kuvuga haduyi cyangwa se umwanzi bari bahanganye nawe baramunesheje. Nyuma yo kumunesha nibwo baje kuba bataha. Rero ni uku nguku muri kugenda mubyibonera namwe, bishimiraga intsinzi yabo nk'abasirikare. Ngira ngo usibye n'aba basirikare n'undi muntu uwo ari we wese, iyo hari ikintu ameze nk'aho ari gukora kandi abona ko kimugoye, iyo agize amahirwe akabona kirakunze, byanze bikunze yishimira icyo kintu akoze kigakunda. N'abasirikare rero uri kubona ko bari bishimiye intsinzi yabo nyuma yo kumara igihe kinini bari mu rugamba rw'amasasu. Pana urugamba rw'amagambo n'urugamba rw'amasasu. Kuri ubu rero bari bishimye banezerewe, ubona ko bahuriye hamwe bari gufata icyo kurya, bari gufata ifunguro, twavuga ko ari ifunguro rimeze neza rwose, ubona ko baryohewe, ubona ko bishimye. Motari nawe rero nibwo yaje kuza tunguranye, araza rwose n'ikimoto cye cyangwa se n'ikinyabiziga kereka nyite ipikipiki cyangwa se isuzuki, yari yapakiyeho ibintu, ndetse ubona ko ari ibintu byinshi cyane, ubona ko ari ibintu biteje kajagari. Aza yinjira ahangaha mu kigo, byagenze ute rero? Ahangaha urebye aho iki kigo kiri naho motari yaturutse, ubona ko nyine ari nabyo byaje gutuma uyu yinjira igitaraganya ahangaha. Ntago ari ku bwende bwe, nta n'urundi rwiyenzo, usibye ko ngaho yaturukaga hamanukaga. Urebye nyine naho iki kigo kiri, ubwo hari korosi rihari. Abashobora kuba bazi ahangaha ndi kugenda mvuga bashobora kuba bagiye babitekereza neza. Nibwo uyu mumotari nibyo yarapakiye yaje guhita kati korosi biranga, aboneza mu kigo, yisanga yahingutse ahangaha. Abandi bati ubanza hari uyu nguyu ari umukomediyane, ari nayo mpamvu ibi ngibi byose byaje gutuma bavuga bati iparika aho ngaho nawe uze wifatanye natwe muri ibi byishimo. Gusa motari bitewe n'igihunga ndetse n'ubwoba yari afite, ntabwo ibyo ngibyo yabyakiriye, nta nubwo nawe ari wowe ubwo ndi kuvuga wowe nteze amatwi ibi ngibi bikakubaho, ntago rwose wabyakira, nta nubwo wabyegereza umutima. Gusa nyuma yaje kugenda basobanurira, babwira ko nawe atari we ibi ngibi bimubayeho, nawe ubwe atunguwe. Gusa nyine burumvikana abantu nyine ni abantu baje kumubabara, ariko kandi bamubwira ko ibyo yakoze bidakwiye, akwiye no kugenda agabanya ibyo yari yapakiye ahangaha kuri moto. Uri kwibaza uti ahangaha ubundi ni hehe, ni mu kihe gihugu? Nakumara impungenge nkubwira ko ahangaha n'ubundi mba nanyarukiye aha muri iki gihugu cy'abaturanyi. Uri kwibaza uti ariko kuki uri kuhakunda, kuki inshuro nyinshi uri kujya ahangaha muri Uganda? Ahangaha nakubwira ko ari igihugu tuhana imbibi, kandi kujyayo ari uburyo buba bworoshye cyane. Ni nayo mpamvu muri iyi minsi ndi kugenda nibanda muri ibi bice, ari nayo mpamvu naje kugenda nkorera ahangaha iyi nkuru. Ngira ngo muranabizi neza ko muri iki gihugu ariho hantu henshi haba umubare munini w'abamotari batwara moto nk'izi ngizi nta kasike, ndetse n'abantu benshi kuri moto. Yewe n'ibintu byinshi bibyo ntabwo byari bitunguranye, nta nubwo ari agashya. Wenda icyatunguranye ni uko yaje kwinjira muri iki kigo mu buryo twavuga ko butunguranye, aho uyu nguyu n'ubundi twavuga ngo yashakaga kubatesha peta, ariko ntago byaje gukunda. N'ubundi baje kumubwira bati parika aho ngaho, uze udusobanurire ibyo uri gukora, ndetse uze unifatanye natwe muri ibi byishimo turimo.
gusa Motari ntabwo yabyakiriye, gusa nyine icyiza gihari bamubabariye, bagenda banamubwira ko atakwiye kongera gukora amakosa nk'aya, nawe agenda avuga ko atazongera kugwa mu ikosa nk'iri ngiri. Ngayo nguko ubwo reka nizere kubisobanukirwa neza ibi ngibi byose uko biba byagiye bigenda, nanjye mba nagiye mbikurikirana gatanu ku kandi kugira ngo musobanukirwe neza agashya nk'aka kaba kabaye ndetse n'aho kaba kabereye. Reka tuze gusubira mu makuru yacu ari imbere, njye mvuga kuri mikoro nkaba nitwa Sharire OG. Asante sana.